umusirikari wa repubulika ya demokarasi ya Demokrasia kongo maze amasaha mirongo ine n'umunani arasiwe ku butaka bw'u rwanda yamaze gushyikirizwa igihugu cya kongo cyangwa se u rwanda rwashyikirije repubulika ya demokarasi ya kongo abasirikari bayo babiri e ndetse n'umurambo ubwo uraza guhita neza ni nyuma y'uko bashyikaga batatu bwo bavagiraga ubutaka bw'u rwanda umwe akagwa babiri bakaza guhita bafatwa aba bose bamaze gushyikirizwa iwabo muri repubulika demokarasi ya kongo mbaye ikaze amakuru yacu yaka akanya tugiye kurebera hamwe uko byagenze gusa kandi uranyemerera n'ubundi nk'uko dukunda kwibanda mu karere k'ibiyaga bigari tunahereyemo tuba turi kugenda tukazenguruka turahita twikuza i bujumbura bamwe mu bajenerali bakomeye ngo ubujura buri kuyogoza bujumbura uyu musirikare wo ku rwego rwo hejuru aba inyuma yafashwa dute yavumbuye gute amabandi bakorana ndetse n'abandi batandukanye bagenda ngo basahura bujumbura ku buryo bazengereje abaturage yaje gufatwa ese byaba byamenyekanye gute nguha ikaze muri aya makuru yacu tugiye kurebera hamwe ni twa rugamba kandi nongere mbashimire cyane mbikwiye ku mutima mwe mwakoze soswayibe bityo amakuru yacu ubuhamya ibiganiro na gahunda zitandukanye zose zikiri kubageraho imbere y'abandi hanyuma batarakora soswayibe akaba ari bwa mbere mwinjiye kuri video zacu ni nimudukoresha soswayibe biradutiza imbaraga biratwongerera umurindi biratwongera kurushaho kumenya ibyo tugomba kugenda tubategurira ibitekerezo bijyanye n'inyemibwa biracyakeneye we turabisanga hasi ahongaho nguha ikaze nanone dekade dore ko nkuru igira iti u rwanda rwashyikirije repubulika ya demokarasi ya kongo abasirikari babiri ndetse n'umurambo ubwo n'umubiri nyine umwe muri ba basirikari batatu bari binjiye ku butaka bw'u rwanda umwe akaza kugerageza kurwana akarucishwamo nyine n'inzego z'umutekano z'u rwanda cyangwa se rwanda defense force agahita agwa aho ngaho bamaze gushyikirizwa igihugu cyabo ibi tugiye kubyinjiramo ku buryo burambuye ni nyuma y'uko buri muntu wese yari ari kwibaza ni nyuma y'uko bamwe bari banateze iminsi u rwanda abatarucira ko urutega bati uraje na urebe b kukubaho kubera kwica umusirikare wa kongo ariko mwoka byaramwe mwibuke ibuke kuuyu musirikare ntabwo yishwe bayinihorere cyangwa se kubira ubugome bundi yinje cyangwa se bafatiwe ku butaka rwanda bavugereye ubusugire bw'igihugu mukogerageza kubahagarika nibwo umwe yagerageje kurwana

isindi rishinzwe kugenzura ibibera ku mupaka iyi mipaka ihuza ibihugu byombi akatangaho rero reka twinjiremo turebe uko byagenze u rwanda kuri uyu wa kane tariki ya cumi n'umunani mutarama rwashyikirije repubulika iharanira demokarasi ya kongo abasirikari babiri bayo ruheruka baheruka gufatirwa i Rubavu ndetse n'umurambo wa mugenzi wabo waharasiwe igikorwa rero cyo gushyikiriza repubulika demokarasi ya kongo aba basirikari cyabereye ku mupaka uhuza ibihugu byombi ni mu karere ka rubavu neza bakiriwe rero na fadese mbere y'uko umurambo wuwishwe ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya gisirikare biri mu kigo cya ka katindo ni ikigo giherereye hano hakurya y'u rwanda neza n'ubundi ku butaka bwagoma mu masaha rero ya kare yo kuwa kabiri itariki ya cumi na gatandatu umutarama abasirikare batatu ba frdc bambutse mu rwanda rero baturutse muri kongo cyangwa se muri repubulika ya demokirasi ya kongo birangira rero babiri muri bo bafashwe n'ingabo z'u rwanda zari ziri ku burinzi e, zifatanyije n'irondo ry'abaturage b'u rwanda rwanda Force yavuze yuko byabaye ngombwa yuko umusirikari wa gatatu araswa ni nyuma yo gushaka kurasa ku burinzi bwayo cyangwa se bwa rwanda Force gushaka kurasa ku burinzi nyine bw'iki gisirikare cy'u rwanda yifashishije imbunda iyo mu bwoko bwa aka forte 7 yari afite ku rutugu rwe hanyuma ubwo biba ngombwa yuko igisirikare cy'u rwanda gihita kimuhananura repubulika ya demokarasi ya kongo yashyikirijwe rero bariya basirikare ni nyuma yo kwitabaza urwego rushinzwe kugenzura imipaka y'ibihugu ugvm ngo ruyisabire u rwanda cyangwa se ruta akambere u rwanda ruti muduha abana bacu nyine ubwo ibyo bakoze nta kundi barabikoze twebwe niba baduhe bagaruke iwabo ubwo bajye guhingurwa mu cyubahiro cyangwa se abazima bajye kubazwa uko byagenze bagire byinshi bagomba gusobanura hagati aho ngaho abantu bacyumva iri ubundi bisa n'ibyazanye umwuka wateye ubwoba buri muntu ati none iyi ntambaro irabaye kuko mu gihe kitageze ku myaka ibiri hari humvisemo kuraswa ko abasirikari ba kongo inshuro yinga eshatu abantu bari baza kuvuga ati byanga bikunda kuri iyi nshuro noneho ni simusiga iyi n'igashuza ntambara yeruye iyi kwari gushaka imbaroso ituma ikinshasa ko kubarasa kigali ku buryo noneho bwiruye ati cyazamuraga umwuka wuko kuko intambara irahit iba n'ukugendera kukuba ibibiba nyuma yuko cisekedi kilombo ari ku butegetsi kanukanya akaba kandi mu bihe bitandukanye yarasezeranyije u rwanda yuko byanga bikunda kurasa ku rwanda biri mu bintu afiteye umugambi biri mu bintu afite ni umushinga w'igihe kirekire nyine yabwiraga abanyekongo n'abanyarwanda yuko azakora cyangwa se azashyira mu bikorwa niyo yo mpamvu abantu rero basa n'abari bavuze bati kongera kurasa umusirikare w'u rwanda turababwiza ukuri ko birahita bizamura intambara ntabindi bindi ariko abasesenguzi ndetse na bamwe mu bayobozi ba guverinoma bakumvikanisha yuko ikigikorwa cyabaye cyambere ntabwo ari ubushotoanyi bw'u rwanda ati tugiye kubibara nk'ubushotoranyi ahubwo ubu bwaba ari ubushotoranyi bwa kongo ati rero iri gushaka imbarutso ati byaba igihe cyiza cyo kugira ngo rwose ibe yasubizwa mu maguru mashya cyangwa se cyo kugira ngo ibe yahura nikosora muri buriya buryo ubwo rero ahubwo reka dukomeze twishimire ko umupaka w'ibihugu byombi ubwo ni umupaka w'u rwanda ubwo ni umupaka wa repubulika ya demokarasi ya kongo umwuka ukomeza kuba mwiza abaturage urujya n'uruza muri congo n'u rwanda rukaba rwiza ikintu abantu bakomeje kuvuga bati inama n'intambara y'u rwanda na congo ntishoboka imipaka ntigeze ifungwa urujya n'uruza rwagiye runyuzamo rukaba nubwo kuri tariki ya cumi na gatandatu muri rero rukera muri kera gitondo ubuyobozi bwasabye abanyarwanda kwirinda kwambuka umupaka kabone nubwo byemewe ngo bajye ku butaka bwa congo impamvu mwibuke muri cya gihe cyashize ubwo uriya musirikare yarasigwaga yavogereye yinjiye mu gace katagira ukagenzura nanone akagana ku butaka bw'u rwanda akaza no gutana nyine akinjira akagera ku butaka bw'u rwanda iguma ha isaba ikintu kimeze nk'imyigaragambyo amasaha yakurikiyeho habayeho guterana amabuye murabyibuka abanyekungu bashaka batera mu inzego z'umutekano bashaka kwinjira ku butaka bw'u rwanda n'ibindi bikorwa nk'ibyo byose abari abarigoma barakubiswe abandi barasohorwa abantu baravuga ngo ati kuri iyi nshuro rero ni mwitwararike dore mwamenya amakuru ubu mutaza kwishora mu muriro mubireba abanyarwanda abanyarwandakazi ubwo namwe mugiye mugira gukenga ntabwo umusirikare w'u rwanda azabacungira umutekano hakuno ku butaka b'u rwanda ariko mumenye ko nimwambuka mukagera ku butaka bw'abandi mu gihugu cy'abandi aho amuzasigaramo byimenyera mukagira imana amwe ubwo namwe nimushisho reka twuburire amaso yacu i bujumbura generari haba rurema uyu akuriye ubutasi bw'uburundi aravugwaho kuba inyuma y'ubujura buyogoje bujumbura yose umusirikare wo ku rwego rwo hejuru ikigo rero cy'igihugu gishinzwe iperereza mu burundi ni esi cyangwa se esi eneri kiravugwa mu byaha by'ubukungu ndetse no kumena amaraso ibyo rero byaba biteye impungenge kandi uh, bikorwa n'abakozi b'urwego rw'ubutasi cyangwa uh, se uh, biravugwa yuko e, bakingirwa uh, ikibaba n'umuyobozi wabo brigadia general iri defonse habarurema kandi uh, ntibahanwa e, kabone n'iyo baba bafashwe ibikorwa byubugizi bwa nabi uh, rero by'aba bakozi b'ubutasi b'uburundi E, e, byabatije cyangwa se byabatijwe senuva nk'uko amakuru agira kuri eripeya aturuka muri snr abivuga cyangwa se abitangaza igikorwa giteye ubwoba mu minsi yashize mu turere dutandukanye hagaragaye ibibazo by'ubujura bwitwaje intwaro mu gihe kitarenze ukwezi ibibazo bitatu by'ubujura rero bwitwaje imbunda byagaragaye ahantu hatatu mu murwa mukuru w'ubukungubujumbura abakorera ubutasi rero bw'uburundi bavuzweho kuba inyuma yabwo cyangwa se y'ubujura umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinze zwe iperereza uzwi eh, kw'izina rya lama umaze eh, kuvugwa mu byaha byinshi cyane yatawe muri yombi ku itereke ya 2028 n'umunani ukuboza bibiri na makumyabiri na gatatu mu gace ke ahitwa ku kigabiro hamwe rero n'abandi bantu bagera kuri babiri bagiye kwiba bakoresheje intwaro ku mbuga nkoranyambaga rero amafoto yakwirakwijwe yerekana aba bakozi ba snr bambitswe amapingu kandi babazwa na polise bahise bari kurwa vuga ngo polisi iyo yarababajije bamaze gusubiza ibyabo bahita bari kurwa nk'uko rero amakuru agera kuri eripeya avuga umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iperereza muri sare ya bujumbura yaburaniye rama cyangwa se yaburaniye rama ni nk'uko yamuvugiye nyine yagize ati yari aho yari ari kugira ngo atange ubufasha ku bantu bari hafi yo kwibwa ntabwo we yari agiye mu bujura agiye kuba umusada ibi rero byatangajwe n'uyu muyobozi byafashije rama na bagenzi be kure kurwa bigira hanze ikindi kibazo cy'ubujura bwitwaje intwaro cyagaragaye ku itariki ya kane Mutarama bibiri na makumyabiri na kane mu karere ka mutangano cyangwa se ni mu rugo ruherereye ku muhanda wa kondo umurundi uba muri diaspora wari e, mu biruhuko mu gihugu yibasiwe rero n'abajura nk'uko amakuru abitangaza abakozi babiri ibikigo e, cy'igihugu gishinzwe iperereza uh, bazwi ku mazina ya akazungu ndetse na nkoroka uh, e, bahise batabaza maze e, bafata abajura bombi yan se bahita taba batan buguwa rero na ndetse ndetse na nkoroka harimin umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iperereza witwa terense yandabona litarense uyu rero ngo yari umwe mu bakorana bya hafi na kazungu watanze amakuru yagize gisati gutabaza cyangwa gutabara byihuse kwa kazungu na nkoroka byari uburyo bwo kurinda bagenzi babo byitwa ko bafashe abajura ni kwa kundi ibisambo bine biza bikazenguruka ku gipangu cyawe bibiri bikinjira wace bya bibiri byinjiye bibiri bisigaye hanze nabyo bigahita byinjira nk'ibitabaye bikaba byanasohoramo abantu bari bari kwiba nk'ibiba ku bita nk'ibiba shushubikanye nk'ibiba igipangu ba ukajya kubona ukabona baraturutse barigendeye ubujura rero ubwa gatatu bwitwaje intwaro bwabereye muri zone ya kinindo amakuru aturuka muri sner agira ati mu bagize uruhare muri iki gikorwa cyo muri kinindo ki harimo n'umukozi ushinzwe iperereza witwa elize amakuru eripya ifite agaragaza yuko abategura ubwo bujura e, mu kigo cy'igihugu gishinzwe iperereza bagabanyijwe mu tsinda bati ubwo cyangwa ubwa mbere hari abakuzi bo kuri tere bakora ubu bujura ubwo nta binjira bagatera gatarina itsinda rya kabiri rigizwe n'abayobozi bo mu kigo cy'igihugu gishinzwe iperereza abashinzwe gukingira ikibaba ririya tsinda rya mbere nyine riba ryagiye mu kazi kuri feride uruhare rwabo ni ugutabara vuba vuba kugira ngo abakozi bo kuri itere batabwe muri yombi badahanwa hakiri kare babafate bahite babafunga bavuga ati ubutabira bwatanzwe kuva kuva rero kubujura bwitwaje kubuju, imbunda kugeza kukunyaga kukunya cyangwa kugushimuta amakuru ava ku masoko atandukanye ahamya yuko hari n'ibikorwa byo kwambura amafaranga menshi cyane abacuruzi ubwo buryo nabwo eh burakoreshwa cyane rwose ngo muri uyu mujyi bakomeza bagira bati rero abayobozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe iperereza eh bahamagaza ibipimo byabo kuri telefone maze abitabiriye guhamagarwa eh bafatirwa mu ngo zabo cyangwa aho bakorera bakajyanwa ku cicaro cy'igihugu cy'igipolisi kirinda perezida abo bose rero ahita ari basubiza ikibazo kimwe ni ukuvuga inkomoko y'amafaranga yabo ari muri zavanki ati zabankezi zishweze aba bayobozi biravuga yuko abacuruzi bari bamaze e kwibasirwa e, batashoboye gusubiza ikibazo e kubera igihe gito yabahawe bituma rero baterwa ubwoba bwo gufungwa cyangwa akwicwa kugira ngo twicwe mu twara amafaranga bavugana na RPA bageze bati rero benshi muri aba abacuruzi bahatirwa kubaha ruswa mu mamiri cyangwa se mu mamiliyoni y'amafaranga y'amarundi kugira bakize ubuzima bwabo amakuru rero yavuye muri bamwe mu bakozi ba eseneri agaragaza ubufatanye bw'abakozi bamwe ba banki cyangwa se abahabitanga imibare n'ibisobanuro birambuye ku bacuruzi bafite amafaranga menshi muri banki zabo abakozi ba banki nibo cyacyacyacyacya ni ukuvuga ngo abakozi ba banki kuko baba bafite imibare iyo baje kubabitsa amafaranga bafite n'amazina yabo nibo baca ruhinga inyuma mana yanjye bakajya kugambanira kubwira bano bantu bo mu butasi bw'uburundi uko bazabigenza nabo bagomba kwiba ubwo bajya kwiba n'ubundi baza agafaranga ba. ga gatubutse utekereze kujya kubitsa muri izibanki z'iburundi rero iperereza rya erpya kuri iki kibazo ryashoboye gushyira ku rutonde abacuruzi bagera kuri icumi e, bahohotewe muri e, ubwo e, buryo n'abakozi ba esnr urutonde rero rwabonye ko rukwiriye gutangazwa cyangwa se twabonye ko rukwiriye gutangazwa magingo aya kubera impamvu z'umutekano wabo urumva ayo mazina ni iki kinyamakuru kiragiragiti gutangaza aba bantu kubera umutekano wabo niukwicisha rero bitangaza ga akanya biragoye umwe rero mu bayobozi batatu bo muri iki kigo cy'igihugu gishinzwe iperereza uzwi ku izina rya koroneli mandevo ubu akaba ashinzwe ishami rishinzwe ubutasi bwo hanze y'igihugu niwe muyobozi w’iri tsinda rifite uruhare mu guhuguza abacuruzi cyangwa kubacucura utwabo uwatanze aya makuru yagize ati koroneri mandevu kandi ni ukuboko kw'iburyo kwa shebuja burigadi ya genero iri de fonse haba ari umuyobozi w'urwego rw'igihugu rwo buta si genero haba ari nawe kandi avugwa ko ari inyuma y'ibyaha by'ubujura bwitwaje intwaro mu burundi ko twose tw'abagizi ba nabi dukorera mu gicu cyangwa se dukorera mu gicucu cy'ubwo aho bubasha bufite inshingano zo kubarinda zo kubarinda ibihano ibyo ari byo byose bashobora guhabwa ku butaka bw'uburundi biravugwa yuko generari haba rurema yaba yemera ibyo byaha uh, bigakorwa kugira ngo abakozi b'urwego akuriye babashe kubona amafaranga atabasha uh, kubahemba cyangwa se ati amafaranga atava muri kesi yanjye nk'uko ari ubakuriye ndabareka bakiyibira kugira ngo bihembe cyangwa se bishimishe nyine babone agafaranga kumurengera mu rwego rwo kugira ngo ubuzima bwabo bugende neza ibi ni ibiri kubera iburundi banyarwanda banyarwandakazi barundi barundikazi bavandimwe nuko bihagaze ese amaherezo yahe bwana perezida evarist ndayishimiye niyumva iki gikorwa cyaba batera kaci kandi bari mu rwego rw'igihugu rw'iperereza burundi ese bari buze gufatwa bashyirwiho igitsue cy'umukuru wigihugu cyangwase ikwakundbusanuwe kkucubanzz imbu yacu cri mu karere k'iyaga bigari andi makuru mashya yose tuahita tuyamenya uburyo kugenda amenyekana mu buryo umwe muburyobe cabundi twitwa tv ni subscribe ubwo andi makuru ni mukanya imana ikubi kubarinda no kubishimira kandi turacyari kumwe turabakunda.